uyu munsi tugiye kwigira hamwe ukuntu umuntu arwana intambara nziza yo kwizera. Intambara nziza yo kwizera? Mubarira uhinduke. Henduka se ko ndi umwirabura mpinduka umuzungu. Umutima wanjye uramenye kwihanganira pe. Sinzi nza kwihanganira ngeze cyane. Nawe ubabaza se nawe ukubisemo? Ego. Nawe ukubise ariko ibikorwa byawe, imico yawe. Mba mugore we. Irambabaza. Mbabarira ndamuretse. Ndamuretse. Ibyo ntibihagije sinzongera no kukubona nkabira ku rukuru n'abarokore. Ntabwo nzabisubiramo. Ntabwo nzabisubiramo. Ariko ubundi Imana ibahuma cyangwa. Urajya aha ngaha ngo nta kazi gahari. Wajya aha ngaha mu rugo ni inzara gusa. Ubusiribatero urageretse. Nutwe dufitanye ubukwe nawe. Soke. Muri umutwe harimo ubwenge wowe. Ubwo muri umutwe harimo ubwenge. Unaraye nte naramutse ibyo birakureba. Erega Sheri ni Keya. Nta Keya zawe nshaka. Ntuzongere kumpamagara cyangwa kunyohereza utuntu tu SMS ntazi. Nese Bruno ntekereza ko tuzategura ubukwe gute tuvugana. Nta bukwe mfitanye nawe. Bruno nta bukwe dufitanye. Nyumva neza ndavuze ngo nta bukwe mfitanye nawe. Barumbwiye nk'ikintu muri iyi minsi kiri bwe cyo gufasha. Ese n'urwanisha iki? Shanga, how many times Shanga played Navi? Bite si. Hello. Hello. Hi. Hi. Zee, what's up with you? I'm not sure. I lifted gown, then you made me tear and nilo. I rico just so ta. Yeah, but it was nice to meet you. Mwah. What is it? Sasa nisikumie dola alafu na wewe uchukue mali zako. Sasa hivi naenda benki. Hebu nikitoka benki nitakusukumia pesa. Wewe usiwe na noma kabisa. Human resource. Muri requirements z'abakeneye akazi ngomba kongeramo recommendations za Gikristo. Abakristo muri mise nabo ko atarishyashye. Manza nyinshi usangariza abapasiteri n'abakristo. Bapfa amafaranga. Namashyari. Bikora uko nkubwiye. Abo nibatihana bazabazwa byinshi. Itegeko ry'umwami ryaciye iteka ko abadakomeza ijambo rye bameze nk'inzu yubatswe ku musenyi. Ingaruka zirabategereje. Byubaka bizasenyuka. Wowe James, ndumva nge nagenda bisigaye ni kuri telefone. Icy'Imana itwifuzaho ni ukuyiha umwanya tugasabana nayo. Ibya Kayisari ukabirekera Kayisari. Nibyimana ukariha Imana. Ibyifuzo by'isi bizarangirana nayo. Niyo telefone kubera kuko abantu bambuze kandi urabona twe tuba turi muri business. Ndaguha buri kimwe cyose. Ariko mbere umugore. Ndakubutsa ko ndi umukristo mu mutima. Umukristo si uraburya? Ntabwo byoroshe ariko hamwe na Yesu turabatsinze.